nicyo bitaga abatutsi icyo gihe. Twahamaze iminsi itatu. Umunsi wa gatatu nibwo ibitero byaje, ariko ubwo bari batangiye kwica abantu. Mbere yo kugira ngo badusange mu mashuri, hari umugabo wari utuye hakurya ikigese, bari bamaze kumwica. Bamaze kumwica, ubwo nibwo twahungiye aho mu mashuri, batubwiye bati baramwishe, yitwaga Manuel. Ese harimo abaruguru Nyagacaca, harimo abari batuye muri Rubumba, harimo abari batuye mu Rugazi, harimo n'abandi benshi bari baraje mu mpunzi tutazi. Interahamwe zirakorana ari nyinshi cyane ngo bakumire hatagira abantu baca mu madirishya. Abandi bahagarara mu miryango y'amashuri ngo hatagira umuntu usohoka. Ubwo bakomeje guca mu mpunzi zaraturutse za Kigali, za Bugesera, hirya no hino, bajya kujagajaga bashakisha abantu. Abantu rero bamaze kubabona, ndabyibuka icyo gihe, baragiye bazana umugabo witwaga Haguma Charire, bamuzana n'uwitwa Rwibasira Leopoldi, baraza batugezemo, uwitwa Haguma bamukubita inkota, umusaya w'uruhande rumwe bawukuraho. Isaha yine zarageze, barabafata barabajyana, babica mu musarane wa Kiliziya hariya ku Ruyenzi, na niyo isaha imirambo yabo ntabwo yigeze iboneka. Ngo twebwe rero baraduhagurukije, baratubwira ngo batujyanye mu nzira y'ubusamo, ngo muri Bisiniya, ngo niho iwabo w'Abatutsi. Twari duhetse abana, twari dufite abana bakuru, abo bose niko badushoreranye nabo. Ariko hagati aho hari umwana w'umuhungu w'umugabo witwa Murashu wari utuye hari haruguru, aho batumaniwe kuri uyu musozi mureba. Uyu musozi wari uriho amabuye menshi cyane, niho batumanuriye. Uwo mwana aravuga ati, mwangiriye neza, reka ndebe uburyo ki uyu mwana namurenza, yenda yazabaho, ndamushyira mama. Ngaro aravuga ati, se twamubuze, none wowe uracika ujya hehe? Yamukubise urushyi umwana aramugarura. Umwana arambwira ati, mama, ndashaka ko kubaza umututsi ni igiki. Namubwiye nti, mwana wanjye, umututsi ni ishusho Imana yaremye neza, imurema uko ibishaka, ariko turimo kuzira amasura yacu, ntabwo nanjye nagusobanuye umututsi uwo ari we, nanjye sinzi icyo turi cyo. Ubwo nuko nibwo badushoreye batumanura uyu musozi mureba, batumanuramo aha hantu kera bahitaga ku isenga habaga impyisi, batumanuyemo baraza batugejeje hariya haruguru. Naberekaga hari inzu y'umuhungu witwa Nepomuseni, akaba umuhungu wa Seruvumba, ubwo bari muri ibyo bitero. Ariko mbere yo kugira ngo batumanure, hari haje ibitero birenga nka bitanu biturutse impande zose tutazi, harimo abo tuzi n'abo tutazi. Nuko icyo gihe baratumanuye rero, bagenda batunyohaguza, batubwira ngo nimuze tubajyane muri Bisiniya iwabo w'Abatutsi. Ariko igikomeye cyane, hari umugabo witwaga Servie Binyenzi wari utuye muri Rubumba, we yaratubwira ngo ko mutarira, ngo ntabwo muzi ko mugiye gupfa. Haramubwiye ngo ntabwo tubaririra, kuko n'ubundi mutari budukize. Ngo twaramanutse uyu musozi mureba, barawutumanura. Tugeze hano kwa Nepomuseni, hari abagore bari bateganyije ko bari bujye kubaviyora. Muri abo bagore nanjye narindimo. Twarahageze dusanga hari imodoka ebyiri zimaze kumena abantu muri Nyabarongo. Twamanutse uyu musozi tubareba, bavugije amafirimbi, abo hakurya za Mwendo bamanutse baje gukomera abakuka bava mu ruzi. Ubwo noneho twarahageze, baraduhagarika baravuga ngo nibarebe neza hari barimo kuroha Abahutu. Ubwo baraduhagaritse rero, baratujonjora, batumanura aha hantu mureba tumanuka, baratuzana, baturuha muri Nyabarongo mureba.
nagiyemo nari inshuro y'abana batandatu nari mpetse umwana muto y'amezi atandatu abo bose barapfuye nta n'umwe warokoke aha hantu mureba hari ubwo jyewe nagumije nabaye muri uru ruzi mureba ndubamo ndayanywa ndayahaga sinapfa hari aho nageze hariya mureba inka zirindwi umubyeyi wari undi iruhande bari bamumanuye bamwambitse ubusa agenda kubita amabere mu gituza yangiye mu ruhande yambwira ati umwana yagupfiriyemo reka mujishure anyereka uburyo ki ndwana n'amazi ubwo umubyeyi yagumije kunyereka uko ndwana n'amazi nyabamo mazi ndanywa ndayahaga abo twajyanye barengaga nk'abantu barenga ibihumbi nka bibiri cyangwa magana ngereranyije rwose ntabeshye barengaga nk'abantu magana abiri bari benshi cyane ariko nkurikije abo nasanze bamaze kuruhamo urabona aho baturoheraga ni muri kiriya kigobe cyo haruguru ntabwo ari aho baturoheraga hariya hano hagati hano hari ikintu cyinjira mu ruzi nicyo badushyizemo aya mazi mureba nayabayemo ndayanywa ndayahaga imana yo mu ijuru yatabaye yabaga mu ruhande rwanjye nkagira igihe nyaruka mu kandi kanya nkumva ndimo nkumva ndaganga nk'inka nyabamo nta mwana n'umwe nongeye kubona uwo nari mpetse namaze umukecuru amaze kumunjishura umurambo we wanze kumva iruhande ngeraho numva umutima wanjye warakoraga numva mfite kumva ndavuga ngo mana niba ureba nanjye ubwanjye ntari bwikure aha hantu mbabarira uyu mwana munkize n'ubundi nanjye ntabwo murokora sindi bimvana ngo njye kumuhamba namaze kubivuga gutyo sinamenya aho umwana arengeye amazi nyabama baturushye ko saa yine za mu gitondo nyararama nyirirwamo ndongera nyararamo ubwo nabayemo ntyo nageze aho ngera hariya ahantu mureba munsi ya kigese hari ikigobe gikomeye cyane icyo kigobe nakibayemo amazi nyazungurukamo inshuro nk'eshatu amazi yanga kuntembana ngo ngende ndasenga ndavuga ngo mana niba bishoboka ukaba ureba ari igihe wikoreye ibyaha by'isi yose mbabarira unkureho kuko ndumva ndushye nari maze guhinda umushyitsi mwinshi cyane urenze urugero nari mfite umushyitsi ntazi ubwoko bwawo ubwo nibwo nagize niyo ngiye kubona mbona ndongeye ndashumuye ndagiye amazi nageze igihe cya mu gicuku ntahwa n'umushyitsi mwinshi cyane mwinshi ariko maze kwitaho nawe ndavuga ngo imana mfashe imana yaramfashije nari mfite agatenge kamwe nari naraziritse igitenge kimwe nari naragiciye narakiziritse kari ibindi byose byari byagiye ntacyo nari nyambaye kereka ako gatenge konyine igihe cyarageze wa mushyitsi maze gufata ka gatenge nkirengejeho ndavuga ngo mana kubera ko nabonye imirambo hakurya ahangaha ku nkombe nagendaga nyireba n'abangaramyemo nkaba ndabireba ndeba uburyo abantu twapfuye nabi ndabona imana uzambabarira aka gatenge niyoroshe uzapfe meze narakomeje ndagenda nuko nakimiramije cya gitenge nta kuvuga ngo naragafashe ndagakomeza n'uwo mushyitsi nari mfite sinzi uburyo kinagiye kumva nari maze kurenga komine ya butamwa namanutse ndeba hafi na bugesera inyuma gato maze kuzenguruka hari aho mureba ziriya nka ziri navuye mu ruzi rwaranaze runjugunya imusozi rumaze kunjugunya imusozi aha kubera ko bari bagose hirya no hino ubona nta muntu n'umwe uri bubona hakubukira nibura ngo yiruke nagiye kubona ahangaha bari barahakikije ingiga z'ibisheke mbona baraje n'ingiga z'ibisheke nanjye nsubiramo ingazi ndagenda amazi aranjyana barankurikirana murabona kugira ngo abantu baturuke hariya aho ziriya nka ziri
bangeze hari munsi ya kigese bandiho bashaka kumfa ariko kubera imana imana yarabanyimye uruzuri rwagumye rurangira aho rero nababwiraga nari ngeze muri icyo giti narakuye cya gitenge fata cya giti maze kugifata nakigendemo cyari cyaragabye amashami mu ruzi gutya kugenderamo ngera ubwo nduha kubera umushyitsi mwinshi nari mfite ndahindura njya muri cya giti kugendamo maze kunanirwa nicaramo hagati mu mashami yacyo yagumyemo hakurya yanjye naje gukebuka nk'uko wareba hariya mbona akana kegamye ku rukombe nkagira ngo nakanjye gahari muri abo bana bose twajyanye nta muntu n'umwe habe n'umurambo nari nkibona mu mazi ahari imirambo yose twajya abantu bari bapfuye twari twajyanye bose bari bapfuye bahari imirambo yari yamaze kugera ikuzimu itarazamuka ni njye jyenyine wibonaga muri muzi icyo gihe noneho ikintu cyatangaje n'ubu ngubu numva nshimira imana yo mu ijuru aho nari ngeze aha amazi yankiriye muri icyo giti nta muntu n'umwe habe n'inyoni yavugaga kuko hari mu gicuku nagihamyemo nkibamo kugeza igihe numva naniriwe ndavuga ngo mana ndambaye kwicara muri iki giti reka mpaguruke narahagurutse ndagenda njya ku rukombe ngeze ku rukombe imana yo mu ijuru yambanye muri ya mazi nagendanye nayo yarantabaye ngiye kumva numva ndashaka kwituma ubuhamya bukomeye muri aya mazi nashatse kwituma ndavuga ngo se mana yanjye ndituma iki mperuka kurya navuyemo ndagenda njya ku rukombe ndicara byabaye nko gufungura naritumye bimera nk'aho ya rubine bafunze ifungutse nahamya aho ndatuza ndareka biragumya birisukanura kugeza igihe bumvise bikama byamaze gukama numva ngize nzara muri iki navuga ngo se mana yanjye ibyari bindimo kubinyitukubuyemo none nkaba nshonje ndagaburirwa nande kureba igihugu cyacu z'umuborogo gusa nabwiye imana ni mana niba ubona nkwiye kurya ungaburire ibiturutse kuri wowe kuko ntaho ndi buhungire ubwo nasubiye muri cya giti nyagera numva umutima umata kuvuga ngo ntwiyahure umenye ntusubiremo utiyahura umutima umata umbwira ngo ntusubiremo nasubiye inyuma ndagenda nkomeza inzira ngeze haruguru ndibaza ngo ubundi iki gihugu ngezemo ni icyaheye ndahagarara ndarangaguza naje gusubiza amaso inyuma kuko nari narenze hari za Butamwe n'aminutse epfo mbona amazu ya Butamwe kuko hari ku mwezi ndebye mbona i Butamwe nibuka ko hari umubyeyi nari narabyaye mu batisimu yigeze kwahukana ndavuga ngo reka njye kumusura nasubiye inyuma ntyo ndavuga ngo byanze bikunze mana mfashe mpagere nibura banduhure banyice kuko ndabona ubuzima nta bundi mfite bwo kuzabaho namaze kugenda rero ngitambuka gato muri icyo kibaya cya Nyabarongo mpura n'abantu bashoreye abantu bagiye kwica ariko jyewe nagiye mbasanga ngira ngo banduhure kuko numvaga bavuga ngo shango turamubonye twari twaramubuze ngo reka tugende tujye kumuruha noneho nanjye ngenda mbasanga ngo banjyanane nawe noneho bamaze gutambuka njyewe nkomeza urugendo sinibuka ko ba bantu bahitanye wa muntu ahubwo nkomeza urugendo nari meze nk'ikigoryi icyo gihe induru zavugaga mu matwi kubera imisenyi y'aya mazi mureba ntabwo nabashaga kumva neza ariko ayo majwi narayumvise noneho kubera no guta umutwe nakomeje urugendo ndagenda nageze aho ngera nsanga numva abantu baravuga ngenda mbasanga naho hari mu muhanda hariho bariyeri y'abasirikare nari nambaye ubusa ka gatenge kari kaje abamye ubwo nari nakazamuye nkifubitse hasi umubiri wose wari wambaye ubusa busa ko navuye mu ndadaputa niko nari meze uvanye aho ko nari nkinze mu bitugu gusa ndagenda ngeze aho kuri bariyeri mbona ni abasirikare nagiye negera umusirikare umwe ndamubwira ni wowe ukabyara wambabari ukanduhura ko naniwe ntiwanyishe umusirikare anyitegereza nambwira ngo mve imbere w'intera umwaku muri iri juru namubwira ntabwo ndi umuteramwaku
nubwo bataramwaka n'abari mu kwisha abandi babahuruza aranyitegereza aramirika ameritse mugenzi waramubwiye ati sigaho reba uwo muntu ukuntu ameze uratinyuka kwica umuntu umeze utya mureke urwo apfuye rurahagije ubwo mugenzi we yaramfashe amfata ukuboko amvana nkangeza nk'ari inka ziri arambwira ngo genda urorongotane ugende ujye kuryama mu nzu cyari uzapfiremo ariko biza kudutera umwako ubwo agiye imbere gato arambwira ngo mama ngo mbabarira ungirire impuhwe ushakisha uburyo wajya mu baturage yenda ntubure umuturage kugirira neza ati hari abantu barimo kuva mu ruzi burugumesitiri w'ubutamwa arimo kurengera abantu bavuye mu ruzi yenda nawe wazarokoka ndavuga nti wa mugabo we urangirira impuhwe kubera iki urangirira impuhwe se ngo nzabeho ibibondo byanjye byose ko babyishe babimaze njye urangirira impuhwe ziki nduhura haranga ngo nakomeje kurorongotana nza kugera kuri rwa rugo mpageze ndahamagara hari mu gicuku benda gucya mu masaha cyenda umubyeyi arambaza ngo ese uravaye yaranyobewe kubera ko nari nahindutse umusenyi ubu narahiye kongera gutereka umusatsi sinzi impamvu umusatsi wanjye ungana utya nari narahiye byamaze igihe kinini cyane umusatsi wanjye wuzuye umusenyi mureba ubwo umukecuru yaranyobewe amaze kunyoberwa asubira mu nzu noneho njye ndavuga ngo mana yo mu ijuru se koko ni iki nacumuye cyatuma mfura urupfu koko wambabariye nanjye nkabona unduhura nanjye nkaruhuka nk'uko abandi bose baruhutse umukecuru yageze mu muryango aragaruka yumvise ijwi nari nanasaraye kubera ayo mazi nagumije kunywa arangije arambwaruka arambwira ngo mbese nguri nyina wa Nyiransengimana ndavuga nti ndiwe arambwira ngo mbabarira ngo nakwibuka ngo wahindanye ngo ntabwo uri umuntu wo kurebwa ubwo yamfashe ukuboko anshyira mu nzu ye aragenda ajya gushyushya amazi ngo anyuhagire uru ruzi mureba rwari rwarabaye umunyererwe rwari umunyererwe imibiri y'abantu yari yarahinduye uruzi umunyererwe umukecuru yagize ngo arazana amazi ngo anyuhagire isabune yayinkozaho igatara kikagwa nk'ariya akanga agafata imyenda agakuba akavuga ati reka ukarabe urebe ko waryama nibura uruhukeho gato umukecuru biramunanira bigeze arambwira ati haguruka wigire mu nzu ubwo abana be bari bagiye kwica nasanze ntabahari ariko baraje basanga ndahari ndabwira munduhure mumbabarire munduhure kuko nari nk'umwiyahuzi ni munduhure kuko njyewe ndarushye cyane barambwira bati mama ntabwo tukwica tugize umugisha imana yakutuzaniye nubwo uraba tuvuye kwica ariko ntabwo tukwica ubwo barambwiye ngo twebwe nituramuka tuguhisha ahantu tukaguhisha bakazakubona bazatwicana nawe reka tugende tujye kubwira interahamwe tuvuge yuko twabonye umuntu uvuye mu ruzi ngo ariko nibagera aho uvuge kuri umuntu ndabwira ntabyo mvuga ntabyo mvuga mukore icyo mushaka ngo ndashaka kunduhura nonaha aho nari ndi numvaga amarira abana bampamagara nkumva njyewe amarira y'abana noneho nkamugana mbabarira tumanuke tujye ku ruzi abana banjye barimo barampamagara ubwo barambwiraga bati ntabo bapfuye byarangiye wikwirirwa uvunika tuza wowe tugiye kubabwira wowe uvuge kuri umuhutu njye ndababwira nti ntabwo nzabivuga isaha n'isogonda ndumva nifuza uwanduhura ubwo igihe cyarageze burakeye mu gitondo baragenda bajya guhamagara uwo muntu abo izo nterahamwe babibwira burugumesitiri azana nabo burugumesitiri wari uriho yitwaga twagira yesu imana izamuha umugisha utagabanyije nubwo bamwishe ariko imana izamwibukire neza yakoze yatabaye benshi muri nyabarongo bavuyemo ariko umwana w'umuhungu wavagamo ntabwo bamuhaga amahoro umwana w'umuhungu yavagamo bakamwica kereka abantu b'abagore nibo bagiye barokoka nibo bagiye ashyiraho uburinzi babaho ariko babicaga mu buryo nawe atabishaka ubwo rero nabaye aho ngaho kuwo mubyeyi mparindirwa ntyo igihe cyarageze turahunga bari barangize nk'uwabo barangize ngo ndi umuhutukazi ariko njyewe nkegera interahamwe nkababwira nti ntabwo ndi umuhutukazi ndi umututsi rwose unkundiye wanduhura kuko singishaka kubaho muri iyi si ariko ntibyabayeho
wari umugambi w'Imana mu buzima bwanjye. Nari nturiye Nyabarongo, amazi twakoreshaga yavaga irunda hariya kuri komine, aho hacyari komine icyo gihe, ariko yabaga yakamye twazaga kuvomera Nyabarongo. Ntabwo nigeze narimo nyinesha no kuyakaraba. Twarahingaga amadivana atarahinga ibisheke, tugahingaho ibishyimbo, tugahingaho ibijumba, tugahingaho ibintu byose. Ntabwo nari nazamuka nibura ngo manuke mpagaraha ku mwaro nibura mfate amazi nyakarabe. Sinigeze nkinisha koga bibaho, ntabwo byigeze bimbaho na rimwe. Nagiyemo gusa ari umugambi w'interahamwe zagambiriye gukora, ari ikintu bagambiriye kwicisha Abanyarwanda ngo niho iwabo, ngo ni inzira ijyane abantu ngo muri Biseniya niho iwabo w'Abatutsi. Ntabwo nari narigeze nkinisha gukaraba amazi ya Nyabarongo, nayakarabaga bayamvomeye nibutse natashye. Byantangaje cyane aho bambwira ko hari umwana wacu wa gatatu mu bana batandatu bishe baroshye aha hantu. Umwana wa gatatu aya mazi yajyagamo ngo akavamo, baje kubinyigambira. Umwana ngo avuyemo bwa mbere baramugarura bamushyiramo, yasubizwe n'uwitwa Marusongo wo haruguru kwa Rushishi. Umwana ngo aramugarura bamushyiramo, amaze kumusubizamo umwana ngo arongera avamo, arazamuka bambwira ko ngo yashubijwemo n'uwitwa Ndurumba. Ubwa gatatu azamutse abonye umuhungu witwa Nahondere wa Kanyabuganza, iwabo twahoraga tubana nabo, barwana tukagirana dukiranura tugira dute. Umwana amubonye yumva yishimiye ko amubonye, hari yumva ko ari bumukize. Ubwo yarazamutse umwana yitwaga Niyonsenga, mwamuhamaga ati Nahondere njye ndoga nkavamo, najyanye na mama namubuze, ariko mbabare unyerekaho mama. Nahondere ntiyakoze ubutabazi nk'uko nahoraga ntabari wabo, ahubwo we ngo yaramubwiye ati ngwino njye kumukwereka. Amanuka mu mupanga n'ibuye yakuye muri aya matare mureba, dore aho batumanuraga naho. Amanura amabuye araza ngo amukubita umupanga mu mugongo amugerekaho ibuye, umwana ntiyongeye kuzikuka n'ukundi. Urumva cyari igikorwa kibi cy'ubugizi bwa nabi bari bafite, kwica urubozo bigeze aho. Kandi umuntu mwarabanaga mwarasangiraga kabisa n'agahiye, yagiraga ingorane ukamuhurura ariko ntakugirira impuhwe. Ni igikorwa kibi bari bagambiriye. Rero ubutumwa naho abantu bakoze Jenoside ni abantu bakoze ikintu cyaha gikomeye cyane cy'indengakamere. Ni abantu bavukije Abanyarwanda uburenganzira babaziza uko bavutse, ari abantu bafite umutima w'imbabazi n'impuhwe, bakabaye hafi yacu bakaza kudusaba imbabazi. Ariko jyewe hariho n'abashubashije no bateye intambwe babasha no kuza imbere yanjye baza kunsaba imbabazi. Kiriya gihe bafunguraga interahamwe cyane, babashije gutera intambwe aba bo kuri uyu musozi, hajemo babiri, hirya nanone hazamo abandi batatu bari bafunguye bavuye Kabgayi, bavuye Gitarama, baza kunsaba imbabazi, bamfukamira bambwira ngo nimbababarire. Nanjye natekereje nkomeje ndebye uburyo ukuboko kw'Imana naboneye muri aya mazi, ntekereza uburyo Imana yakoze ibikomeye. Ntekereje nibagiwe kubibabwira aho nageze hahandi njya kujya muri cya giti, nageze ikuzimu hasi iyo gihera hasi hano, ndyamamo ngaramye ndabireba ntya n'amaso yanjye n'ubu ndabireba. Noneho muri ya mazi hagati nagiye kubona mbonamo ukuboko k'umugabo, yari yambaye imyenda yera, abana bari bamukikije impande batatu batatu hano ku ruhande, niba ari ikimenyetso Imana yanyerekaga ko yamaze kubashyikira simbizi. Ariko njye maze kubikurura, maze no gusenga, maze kumenya Imana, maze kugarura ubwenge, ngeze mu mbere yo gusenga naje gutekereza nsanga Imana yanyerekaga ko abamarayika bayo yamaze kubashyikira. Noneho icyo gihe nagiye kubona mbona barimo barandembuza, nkabona uwo mugabo arimo arandembuza muri aya mazi. Noneho njye nazamukanye imbaraga nyinshi cyane, numva mubwira nazamutse umutima wanjye numva nsa n'uvuga, kuko ntabashaka kuvuga aya mazi nameraga iyo yinjiraga, ariko umutima wanjye numva kuvuga ngo nunsiga nakubonye uri Imana. Ngeze hejuru wa mugabo ndamubura, ikintu cyahakorewe cyane gituma mbabarira. Icyo gihe sinongeye gucubamamo ngo nirukanke, nagiye nirukamo, nagiye ngendesha amaguru, nagiye mvuduka nk'indege, nari mfite umuvuduko uteye ubwoba. Ariko icyo gihe
kwa kuboko kw'Imana amaze kubona muri aya mazi hejuru mu mazi impinduka nk'intumbi intumbi buryo amaze gushama umwuka ntabwo usubira gucubaka ahubwira reremba hejuru nanjye niko nagiye muri aya mazi kugeza igihe nagiriye muri cyagiye iyo mbikuruye rero ngakuru iyo neza y'Imana yanyiyeretse muri aya mazi byatumye ngira imbere n'abantu baraje bashuriranye baraza ndabababarira ndabwira ngo namwe ibyo mwakoraga si byo ariko ikintu nabasabye nababwiye ngo muzambabare mu nyereke umuntu wacugurije umwana mu mazi mumubwira azaza nansabe n'imbabazi nzazimuha ariko yanze kuzana n'uyu munsi dore n'ubucukura umucanga hano haruguru aho batumanuye bamaze kubimbwira niba uri mu gucukura umucanga hatumanukira tuza hano rero bakaje bakegera abo bagiriye nabi bakaza bagasaba imbabazi tukazibaha kandi bakatugaragariza n'imirambo ya benshi itaboneka iri hirya no hino twabuze tukayishyingura mu cyubahiro bakaje bakadufasha gutanga ubuhamya nk'ubu duhagaze aha kuri Nyabarongo bakavuga amarorerwa bahakoreye ntitujye tumeneka umutwe dutesha umutwe twenyine kandi bigaramiye hano mu ngo zabo icyo ni ikintu natwe dusaba leta y'ubumwe muzakibashishikarize bajye baza bahagarara aha hantu nabo bavuge ibyo bakoze nashishikariza rero urubyiruko ruri hanze imana yagiye isigaza n'abandi bari mu kubyiruka ko batakwivanga mu ngeso mbi nk'izo base bakoze cyangwa basekuruza cyangwa base wabo ahubwo bakagendera mu muco nyarwanda bakagira urukundo bakirinda icyatuma bajya gukora ibintu by'amarorerwa nk'aya yabaye mu gihugu ndasaba leta y'ubumwe cyane cyane nk'uko nanjye mbisabira abanjye izabe hafi y'abana bari mu mashuri nibashaka bajye baduhamagara tugende dutange ubuhamya mu mashuri ariko abana bakure bumva ikintu cyabaye mu gihugu cy'u Rwanda cyo kuzongera n'ukundi.